Iyi ni migi 31 ikomeje kuzonga ingabo z'abanya Ukraine ndetse no muri rusange n'abarwanyi bose b'iki gihugu cya Ukraine. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo tujyane 5-5 nkubwire ibice bindi bibiri iyi ndege ya migi yagindutse igabamo ibitero ndetse igamije kugira ngo ikore ubutasi. Ikindi cya kabiri ikome mu nkokora izi ngabo z'abanya Ukraine zikomeje kugerageza kwiyegeranya bashaka kugira ngo barebe ukuntu bashobora kugaba ibitero. Nguhaye ikaze nanone ni Vire Frank nk'uko bisanzwe ndagusuhuje. Nguhaye ikaze nanone kuri RwandapaparazziTV wowe udukurikirana 5-5. Imana ikumpere umugisha kandi ndizera ko mwese mwamaze kuhagera ngo tubane muri aya makuru atari ivumbi tugenda tubageza mu munsi ku wundi. Niba uri umushyashya ari ubwa mbere waba ugeze kuri RwandapaparazziTV gerageza udukandire subscribe nk'umutaramu wese noneho unagerageza unadusharingire aya makuru agere ku bantu benshi batandukanye bajye bamenya neza habarizwa amakuru yizewe ko nta handi ni kuri RwandapaparazziTV. Nizere ko mwese ubungu muri tayari ngo tujyane. Niba wahageze guma hamwe, niba uri kwerekera i Musanze uvuye i Kigali tuce muri nturenge gare utagiye guhaha muri yarimatasiyo yitwa Lavikitwale. None uhahe umanukana ibyo kurya, ushobora kugura amata, ushobora kugura ibintu byinshi n'inzoga byose birahari. Noneho ubundi ukabimanukana mu bice ugiyemo, ushobora kuba ugiye i Musanze cyangwa ugiye no mu zindi ntara, ubikore na uzamukuva i Rubavu n'Igoma uri kwerekeza mu ntara zitandukanye z'u Rwanda, ushobora kuba ujya muri Kigali n'ahandi. Nawe nturenge aho kuri gare kuri arimatasiyo ya Lavikitwale. Reka twihute cyane two gutinda tubanje twinjire mu makuru turebe ibiri kuhavugwa. Nujye kure ndaje nkujyane mu kibuga cy'imirwano ntiza ku matwi tubanze turebe. Iyi ni migi 31 ikomeje kuzonga ingabo z'abanya Ukraine ndetse no muri rusange n'abarwanyi bose b'iki gihugu cya Ukraine. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo tujyane 5-5 nkubwire ibice bindi bibiri iyi ndege ya migi yagindutse igabamo ibitero ndetse igamije kugira ngo ikore ubutasi. Ikindi cya kabiri ikome mu nkokora izi ngabo z'abanya Ukraine zikomeje kugerageza kwiyegeranya bashaka kugira ngo barebe ukuntu bashobora kugaba ibitero mu mpande zose zitandukanye z'iki gihugu cya Ukraine. Hari ahantu nanone ni mu majyaruguru ya Zaporiziziya, ni ahantu hitwa Dniprotevski. Iyi ngiyi murabuzi, uyu urebye ni iyindi ntara iri mu majyaruguru ya Zaporiziziya. Niho iyi ndege nanone yongeye kwibasira igerageza kuhagaba ibitero bimwe bikomeye cyane hafi n'umugezi wa Dnipro. Tuhasanga igice cyitwa Harivirivaka. Uyu mujyi witwa Harivirivaka, iyi migi ihakoreye mbega tekinika rimwe rikomeye cyane, aho irashe za mizayiro zikabakaba muri mizayiro 8 muri Harivika na hanga majyaruguru neza ya Zaporiziziya. Niho ari kubundi ikaba ari intara nyine nkusobanuriye ya Dniprotevski. Niho rero iyi migi ibashije gukubita amazane ihita yashira hasi. Neza neza urebye ibitero by'iyi ndege byahita bikwibutsa ibitero byo mu kwa kabiri no mu kwa gatatu Abarusiya bagikomezaga kugenda bagaba kuri kino gihugu cya Ukraine. Ubukana byari bifite n'iyi ndege rero nubwo ari ubwa mbere batangiye kuyizana mu rutabaro, nayo rwose irimo irahakora amabi amwe akomeye cyane. Ivuye muri kino gice nanone ihise yerekeza ahandi hitwa Poshirotovski. Poshirotovski ni mu majyaruguru nanone y'uyu mujyi wundi
nawo baba aho ari havuye kuraza ariko igiye kuhareba neza neza ubona ari muri Ukraine hagati kuko kugira ngo ugere hano hantu uba waramaze kurenga intara ya Zaporizhia wanarenze ya Donetsk ugahita winjira muri iyi Ngiyi ya Dnipropetrovsk ubwo rero urumva ni ibice byegereye Zaporizhia n'ibindi bice byegereye Donetsk naho ihakubise ibirindiro mu birindiro by'ingabo z'abanya Ukraine no kuvuga ngo hariho hano umujyi uyunguye nyine witwa Petrovsk bivugwa ko hari n'imbunda nyinshi kuri zimwe zigomba gukoreshwa zigerageza kwinjira muri uyu mujyi kuzinjira muri uyu mujyi wa Ukraine muri uyu mujyi wa Donetsk aha barwanye babanya Ukraine bari ngo hari harimo inzu ebyiri zari zirimo ibirwanisho iyi ndege rwose ireba ndetse na ireba cyane ibashije gukubita izi nzu irazikubita rwose imwe iyesiga icumbuka umuriro nakubwira ko iyi MiG afite ubushobozi bwo gukora aya mabara yose iri hejuru cyane utagira ngo n'izi mbunda zitwa za Himaru cyangwa za Awiza ngo zishobora kuba zashobora kurasa isasu ngo riyigereho oya ndamutse nkubeshye yuko Himaru ifite ubushobozi bwo kurasa imigi 31 naba nkubeshye cyakora iramutse iri hafi cyane aho Himaru igarukiriza irasa ishobora kwishwanyaguza ariko ikintu yahimisha ni kimwe ibi byose bikorera hejuru mu kirere cyane ntabwo ibikorera ahantu bugufi iyi MiG 31 ni indege yakozwe n'Abarusiya ariko yindwanyi mu buryo bushoboka bwose ishobora kuba byanze bikunze wayishira mu kirere kirimo aduye yo igakontorera iki kirere cyose kandi irasa idahusha no kuvuga ngo yakoranye ubuhanga buhanitse cyane kandi no kujya kure cyane mu isanzure buriya nicyo kintu kiba ari icya mbere aho ngaho iyo ari indege imeze uko nguko iba yamaze gutsinda icy'umutwe izindi zose ziba ziri muri icyo kirere ngayo nguko reka nze nkujyane no mu bindi bice nanone iyi ndege bishoboka yuko nanone yongeye naho yakoze amabara bitewe n'amakuru turimo turakira kano kanya nakubwiye ko ari MiG 31 ujye uyandika ahantu uyibuke menye ko ari indege ya karundura y'Abarusiya kandi idakinishwa reka twongere tugaruke mu kanya uwiteka akomeza guhezagire turacyahari hano muri Ukraine reka turebe urundi ruhande naho hagabwe ibitero by'iyi ndege Beto.